Oh yes, not to go ikaze udahwema kurikirana iza update news amakuru mashya n'ubundi abagize bari kugenda gucicikana hanze mu binyamakuru by'umwihariko tukugezaho ahanga amakuru y'inambara ndetse n'amakuru ari kuvugwa igeno hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Rungu rero aya ni amakuru atugezanga mu karere ka Rubavu gusa kugira ngo nze kukugeza iza update news na kindi usabwa kuri subscribe nango akumenyetso kumutuko ubundi tujye tubana gatanu ku kandi bwana byiza ndetse n'amakuru meza aba yizewe abari kugenda ari gucicikana hano hanze ijya mu binyamakuru. Niba waba uri mushyashya na kindi usabwa kuri subscribe n'ubundi nayo ntugakweme gukurikirana ize update news ndetse amakuru mashya aba yizewe. Niba nanone waba usanzwe gukurikirana ibiganiro byacu ukaba utarakora subscribe cyase sub bitewe n'ururimi urimo kora subscribe ubundi cyo tujye tubana gatanu ku kandi bigano byiza ndetse n'amakuru meza aba yizewe ari gucicikana hirya no hino ku isi. Kuri ubu ngubu rero aya ni amakuru ari kuvugwa by'umwihariko anga mu karere ka Rubavu ariko akagira ikibazo gikomeye cyane anga igoma. Mwese mpuzamagambo yavuzwe n'abaperezida bombi ndahera ku ruhare rwa Congo kuko niho ubushotoranyi buri guturuka. Perezida wa Congo yemeje ko mu gihe aramutse atorewe inomanda ya kabiri ashobora kuba yarasa umujyi wose wa Kigali kugira ngo ashimishe abaturage be. Akemeza ko umunsi azarasa Kigali Perezida Paul Kagame azasubira azajya kwihisha mu shyamba cyangwa mu bihuru kariho azajya. Agenda asobanura neza n'uburyo impamvu Kigali ubu ngubu itamunanira ko yasobanura uburyo afite igisirikare gikomeye angaha igoma cyarasa i Kigali kitavuye angaha igoma. Jya kubanza nkubwira impamvu nyine ibi bintu ngiye kubikubwira. Okay, noneho ku ruhare rw'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame we yasubije uyu mugabo agira ati yarasetse cya mbere arangije aravuga ati bishobora kuba wenda ari kurota cyase wenda ari nk'ibintu ari kumva bishobora cyase byamushobokera ariko ndumva ndi kuribwa ndumva afite ubujyajyate bizaba ryari tinda nyine ubona ko ari ibintu bisa nkaho nawe abikeneye. Yes, akomeza kugenda avuga amagambo ateye n'ubwoba ndetse akomeza kugenda asa nk'uwiyama uyu mugabo amubwira ati twebwe ntabwo biri ngombwa ko tuba twahagarika ikibazo ari uko dukoresheje amasasu icumi cyase ngo kugira uhagarika ikibazo ariko ari ukugira ngo ubanze ukoreshe amasasu icumi na rimwe rifite igikorwa rirakora. Akomeza kugenda asobanura amagambo akomeye ndetse avuga ati ni nabo ngabo badushinza ngo twishe bakabashyira ku mupaka bakabazananga bakatubwira ngo nudakora ibingo biragenda gucya. Asobanura n'uburyo ki uyu mutwe ayo 23 wayagoje iki gihugu kuba witwa ayo 23 asobanura uburyo ki atari abasirikare bangana gucyo ahubwo ari itariki bemeranyijeho hagati yabo ndetse n'iki gihugu cya Congo. Kuri none tukagenda muri aya makuru impamvu ngubwiye ibi bintu nyuma yuko Perezida Tshisekedi amaze kwemeza aya magambo avuga ko azatera igihugu cy'u Rwanda abasirikare basa nk'abahawe urumogi rwo kuba bagerageza gutera igihugu cy'u Rwanda. Hari ifoto wabonye aho hirya yatambutse ariko ndagira ngo usobanurire impamvu kuri ubu ngubu mu Rwanda hafatiwe abasirikare babiri baba Monisco b'abazungu murabazi. Noneho kuri ubu ngubu nakubwira ko impamvu ibi bintu byabaye basobanuye ko abasirikare bakimara gufatwa kuba ari bibeshye intangiriro z'igihugu cy'u Rwanda kandi babyigaragaza kuko mu hagati nta kintu na kimwe kiba cyahinze gusa baje gufatwa nyine batabwa muri yombi. Gusa icyo nakubwira cyo noneho kiduteranyirije anga hano ko iki gihugu cyemeje ko ndetse n'igisirikare by'umwihariko ko mu gihe M23 iramutse igize angaha igoma ko nayo izahita itera igihugu cy'u Rwanda kandi ubu ngubu nta tuvugana M23 imaze kugera angaha igoma ndetse ise yisanga mu bikorwa byo kuba yatwika inyubako nziza cyane herereye angaha igoma
ndetse bikaza guhita biteza ikibazo gikomeye cyane kubera ko n'ubundi abaturage basi bagira ubwoba kubera ko M23 byavuzwe ko mu gihe ikigirangaha iguma igisirikare cya Congo kizerekeza amasasu ku gihugu cy'u Rwanda ko kitazirigwa kirwana ni M23 ahubwo ko kizerekeza ku gihugu cy'u Rwanda kubera ko byamaze kwemezwa ko iki gihugu cy'u Rwanda aricyo ari abasirikare bacyo aribo bagiye hehe muri kira gihugu cya Congo bakitirira uyu mutwe M23 ari na mpamvu bakomeza kugenda bahatiriza igihugu cy'u Rwanda ngo bemere neza ko uyu mutwe ari uwabo ariko bagakomeza kugenda babihakana bivuye inyuma ndetse bemeza yuko ahubwo ari n'abasazi kumva ko n'ubundi uyu mutwe wa M23 waba ari uw'iki gihugu cy'u Rwanda mutwe n'ubundi umazina igihe gusa bakurikiza icyo M23 isaba muri iki gihugu bakumva ko bishoboka ko yaba ari uwo mu Rwanda kuko ye yaka ibintu bikomeye cyane harimo nk'agace kazwiho agace kazwiho kuba kavamo amabuye y'agaciro harimo zahabu ndetse na diyama ndetse n'ahantu hahingwa cyane hakera anga muri iki gihugu cya Congo nako gace M23 isaba bagahita bemeza bavuga ati se ko mu Rwanda bagira zahabu n'ayo mabuye yose avahe ibibazo rero nyine niyo mpamvu abantu bakomeza kugenda basa nk'ababipinganisha mwagiye mugenda mubibona intambara ubwo yagiye isa nk'itutumba ikajya gusubira hasi gusa kuri ubu ngubu nakubwira ko none ibintu byakomeye nyuma y'uko n'umuntu wa perezida amaze kuvuga amagambo akomeye igisirikare cy'u Rwanda cyo kiteguye kurasa umwanzi aho yaturuka hose by'umwihariko ku mupaka Petite Barrière cyane ko n'ubundi ari ukunda kuvugwamo intambara y'ibi bisirikare byombi nubwo abasirikare nabo bafashwe bafatiwe haruguru gato ntago ari mu mupaka neza ni haruguru gato ya mu nzira bita zone tre inzira icamo buri musirikare wese ariko haratayemerewe kurenga ku butaka bw'igihugu ariko ari inzira nyine utambika kawunyumvira ukuntu ibintu bimeze ubu ngubu usibye ko intambara yeruye ariyo isigaye naho ubundi ubushotoranyi bwo bwamaze kugera kure byamaze gufata intera sinzi ngo bizagarukirahe kuko byamaze kwemezwa neza ko intambara izatuza ari uko ibaye karibwo n'ubundi umutekano uzagaruka nyamara abaperezida bombi bigeze gushaka kuganira igihe bavugaga ko bagiye kubaka uyu mupaka wa Petite Barrière gusa ntibyaza kugenda neza kuko M23 yese iteza intambara zikomeye bigahita bisubikwa murabizi bimaze igihe kinini byarasubitswe nyamara mu gihe muri Congo bari baramaze kuba bashinga ababashi yo kuba bakubaka uyu mupaka mu Rwanda rwo batarabikora ko byari biri mu nzira yo kubikora gusa byaranze tutegereje randi makuru ajibuze kutugira anga kuna Nasho TV show kura subscribe uraba umusango wafashe umwanya anga kuna Nasho TV show agaciro cyane cyo.